Urakoze. Ndibaza ko twaraganiye, twaganiye byinshi ntago umuntu yabivugira hano, ariko ni byerekeranye na ekipe igihugu ibyo ashaka. Ndibaza ko ndi kugerageza kubikora hano mu myitozo turi gukora, no kugerageza ko we urumva n'ubwa mbere ntago muri gahunda ze urumva ko nibwo ndi kuzamo. Nibaza ko ari kumuprova nyine kugira ngo ibyo ashaka nanjye njye mu iyo system. Mbere muri press conference yari yavuze impamvu utari waje, ubutumwa bwari bwakugeze ko wari watangiye kubikoraho nawe ufashije wenda n'umutoza wawe gutoza muri polisi rusange kugira ngo izo faiblesse wari ufite zo ntege nkeya ubashe kuzikoraho. Ya uragerageza, uragerageza ko akenshi umukoca wese yaje ari ibyo abashaka, ari ibyo abashaka ukoreho, ko ntago abakoca bose bafite systeme zimwe. So, nibaza ko yaganiye na koca wanjye wo muri club, ambwiraho ibyo akeneye. Nibaza ko naragerageje, niyo mpamvu ndi hano. Ikindi ni uko ngomba no kubikora sasa muri ekipe yiwe. Tubwireho byibuza nka kimwe cyangwa bibiri umutoza yagusabye ugomba gukora, si ngombwa ngo ubivuge byose. Umuntu wese icyo agusaba ni ugukora, ugashyira hamwe na bagenzi bawe. Akenshi usanga abenshi hano ndabaruta, abanagusaba nuko wenda ko akenshi ntabwo nkunda kuvuga, nagusaba ko wenda navugana n'abandi cyane. So nibaza ibyinshi nibyo ngibyo babirimo burari igihe umuntu akubona uri popoze tuje, nabyo bikaba ari ikibazo. Nibaza ko nabyo ari akantu umuntu agomba gukosora. Hanyuma umutoza ntabwo yigeze kwitabaza mikino ibiri, umukino wa Zimbabwe ndetse n'umukino wa South Africa. Mu gihe gukina ino mikino ibiri ya gishuti, ikipe y'igihugu y'u Rwanda ikiyoboye itsinda mu gushaka cy' igikombe cy'isi. Ku ruhande rwawe nka muhajiri ugiye gutanga imbaraga kugira ngo byibura ikipe y'igihugu ikomeze kuri uwo murongo. Ese urabona bishoboka yuko ikipe y'igihugu yakwerekeza mu mikino y'igikombe cy'isi? Ya byose birashoboka, byose ni ugukora, ntabwo ari ukubivugisha amagambo. Ku giti cyanjye nanjye urumva ko etape ya mbere yarampamagaye, so nibaza ko ngomba gutanga ibyo mfite kugira ngo nanjye nakubwiye njye muri iyo sisiteme yiwe, ko urumva koca wese yaje hari ibyo abashaka. So iyo utabirimo ntabwo nyine ubirimo, ariko uragerageza byakwanga, ariko wagerageje. Ndibaza ko ngenda mbyumva ibyo ashaka. Ndibaza ko n'abakinnyi bagenzi banjye ari ugushyiraho ingufu kugira ngo natwe kinawe icyo gihe cyo kugira ngo duhereze Abanyarwanda ibyo byishimo, kuko batuvugaho cyane, tugomba gukora rero kugira ngo abantu tubahe ibyishimo. Urebye nk'iyo match zishize, urumva ko abantu barishimye byibuze bakomerejeho n'izi match ebyiri abantu bakazitsinda, urumva ko icyizere cyaba kiriguza. Ukurikije uko namwumvise, arasa naho uvuga ko ku mwanya wenda wakinaho ari nacyo cyatumye wenda atari nahamagara mukuru wawe, avuga ati ubusanga ashobora kuba yakinaho na Muhaji nahamagaye akina yewe na Kevin yewe na Sahabuye, bigasa naho avuga ati ni abakinnyi ushobora kwifashisha mu buryo bw'imikinire bumwe. Uteganya gukora iki ukurikije uko wabonye abo yahamagaye wenda bakabaye bakina nk'uko nawe wakinnye, ku buryo wenda waba na nimero ya mbere muri liste ye? Buriya ikintu cya mbere urakora hano, imyitozo ntabwo ari myinshi, ariko uragerageza. Buriya umuntu yaguhaye match akenshi nibwo ukora byinshi kurusha uko wakora mu myitozo. Ariko nibaza ko ku giti cyanjye iyi chance azama nk'uko abakinnyi ari benshi, ariko iyo baguhaye chance uyikoresha neza. So nk'umukinnyi nyine ufite ubwo burambe, ngomba gukora ibishoboka byose kugira ngo mwereke ko nanjye ndi kumwe nawe.